mwabibonye uyu munsi ni kuwa gatanu kuwa gatanu bafitiye aga surprise ejo hari umuntu wanyohereje ubutumwa ari kumbaza umuntu uyu munsi namuzanye na aga surprise nabakoreye kuwa gatanu turi kumwe bamwita Jacobin nimeze gute fresh nipowa fresh kabisa nyuma y'iminsi myinshi twiyishe muri show busy trends nyuma y'iminsi myinshi narimba kongwe cyane ariko kuri uyu munsi turabana neza cyane yes ndizera ko rero abatukurikiye nabo bameze neza aho baherereye hose uyu munsi ni kuwa gatanu itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri urumva ko hawe uri iminsi mike urumva gari nari 27 eh mubigenje sha sinzi impamvu yes wasanga waravutse nko kuri 29 abaravutse kuri 29 muri uku kwezi ewa rwose bihangane bihangane kuko ntago baziziza isabukuru zabo z'amavuko uyu mwaka ubwo nyine sinzi ukuntu bazabigenza niba bazabishyira ku itariki n'ubundi ya mbere z'ukwa gatatu uyu mwaka ariko n'ubundi ubwo bahita babigera ku ya mbere z'ukwa gatatu niko ahita abigenza ntabwo nakwemera ko mburirwa mu byo ntabwo bishoboka ndetse ubwo nawe watukora kalendari yawe oya umwaka umunsi umwe ntabwo wabuze iyindi y'abandi yose nyine kugenda neza niyo mpamvu ngewe n'ubundi nahita mfata wa wundi nyuma ya 28 nkahita mvuga ngo uyu nguyu niwe navutse nyuma ya 28 ntitaye ko ari ku itariki ya mbere z'ukundi kwezi atari ku munsi wakurikiza ariki 28 uyu niwe navutse yes turize rero ko abakurikiye bameze neza ni show busy trends nkuko bisanzwe tuzi tubagezaho amakuru abagezweho mu myidagaduro yaba hano iwacu Rwanda ndetse no hakurya y'amazi uyu munsi reka duhite duhera kuri ibi bintu ntabwo byoroshye ibintu ntabwo byoroshye ejo birakomeye ejo nabwiye abakunzi bacu by'umuhanzi Nicki Bana umukobwa ashyigikiye muri Miss Rwanda ariko noneho byafashe indi ntera uyu mukobwa yavuye muri Miss Rwanda ahita akomereza ku banyamuziki ejo ku munsi w'ejo nabonye ibitangazamakuru bikorera kuri YouTube bitandukanye ndetse n'ibindi bidakora kuri YouTube baganiriye n'uyu mukobwa uri muri Miss Rwanda 2021 avuga uburyo baziranye na Nicki Bana buryo bundi njyewe ajya yibeta mu ibanga akaza kwaje tugahura ku bintu tutari tuzi ariko nanone ni byatunguye abantu benshi bigatuma bivugwaho ibintu byinshi bitandukanye abantu badukurikiye bari kubibona kuri screen yabo uwo mukobwa yitwa Umutesi Leah ni umwe mu bari guhatana muri Miss Rwanda ubushize ejo bundi Nicki Bana yapostinze kuri Instagram ye ari gusaba abantu be ko batora uyu mukobwa muri Miss Rwanda ebantu ngo byaratunguranye ko ntabwo twari tubizi ko kandi n'iyi wabo nta kintu ajya abivugaho na Miss Tanzania ntabwo turabona Nicki Bana yapostinze umukobwa ari kuvuga ngo mutore uyu mukobwa ariko tujya kubona tubona postinze Miss Rwanda umukobwa ngo uri guhatana muri Miss Rwanda ngo mumusapotinge no ku mugoroba w'ejo umutipe agira cya nanone yifata aka video ari kumva indirimbo y'uwo muhanzikazi uri kubona aho ngaho bamwita Mutima ni umunyarwandakazi nawe uri mu bahanzi bashyashya bari kubikora neza apostinga iyo foto gutyo nyine uri kubona iyo foto niko ari Nicki Bana yari yicaye buriya hariya yari arimo kumva indirimbo y'uyu anaririmba arimo banacuranga ikintu cyantunguye editie ni ukubona Nicki Bana aririmba ikinyarwanda iyi ndirimbo imaze igihe isohotse hashize igihe yasohotse mu mwaka ushize hashize iminsi ariko ikintu cyantunguye njyewe amagambo arimo kugira ngo numve nyine ikintu kirimo numvaga ari igihinde ubundi numvaga Mutima yaririmbye igihinde ariko Nicki Bana nawe nubwo ariko byaje gutungurana rero baribaza ati se ejo yari ari muri Miss Rwanda ubu ngubu noneho agarutse ku muziki nyarwanda aje aririmba indirimbo ya Mutima bimeze bite kuri Nicki Bana n'abanyampinga bacu b'u Rwanda n'abanyampinga bacu hari ikintu abatipe rero ukuntu bakora music yabo kugira ngo bikwereke ko baba banafite nyine hari indi experience bamaze kugeraho ariko ibundi twe twaramwibagiwe
Mu buryo ubugiye butandukanye wenda akavuga ati abanyarwanda reka mbafatishe gutya mu mitwe yabo barongera banyibuke kandi koko niko byagenze kuko mu bitangazamakuru by'ahandi wacu ikintu cya mbere kiri kuvugwa ni Alikiba na Misi Alikiba na Mutima Alikiba n'abanyarwanda kazi hari n'ibihuha biri kuvuga ko hari umunyarwanda kazi umwe uri mu rukundo na Alikiba ariko umunsi wejo witeguye akahe gashya kandika Alikiba ejo ejo ni barege muri Misi ejo yarari ejo yarari yarari mu muziki ejo zajya muri sinema ejo wenda twabaye sa posting arano mu kinyo ya filimi cyangwa football ashobora gupostinga football ariko ari ako ntago ndabona umukiryo w'umunyarwanda kazi wamamaye ku rwego nyine uko tumenya twese aho abanyarwanda kazi football nawe yes reka twitege nyine tureba ariko ibyo tuzaba tubimenya buriya ariko igihari cyo ni ukuri ari strategy umuhanzi aba agomba gukoresha kugira ngo yongere yigarurire abantu nkuba ariko bafite indirimbo nk'eshatu nshyashya eshatu ziheruka nshyashya ariko abanyarwanda batazi narwo ari abanyarwanda gusa n'abantu benshi batamenye kubera uburyo twasaga nk'aho twamubuze muri music ariko iyi ngiyi bisa nk'aho ari comeback ari kugenda akora comeback nziza kuri we ndetse no ku muziki nyarwanda kuko ibintu nabikunze n'umuntu utari uzi Mutima cyangwa se utarigeze yumva iyo ndirimbo yagerageje kujya kuyishakisha ukavuga ati ariko ubundi uwo muntu uri kuririmbirwa indirimbo na Alikiba ni muntu ki yakoze ibihe bihangano bituma nawe izina ryiwe riva ku rwego rumwe rigera ku rindi ari ibintu byiza cyane mu muziki wacu indirimbo y'umukobwa wa Alikiba yaririmbaga yitwa Baruta buriya namwe mwamusapotinga mukamuremera ngo ni umuhinde niba abantu bakunda igihinde shawe yumvinde ewa najya kugendekera kuri YouTube wumve indirimbo ya Mutima rwose urahita wumva ko ewa yarabirimo neza reka tuhite twikomereza ku nkuru ikurikira Jacobine inkuru y'umwe mu ba Miss umwe mu ba Miss mu bakobwa bahataniye ikamba rya Miss Rwanda umwaka wa 2020 ndetse anagera muri top 20 yari ari muri top 20 uwo nta wundi uwo yitwa Umulisa Marie Rose ubwo ni Rosemary mu gifaransa kari Marie Rose nuwo nguwo ku munsi w'ejo uyu mukobwa yasezeranye imbere y'amategeko n'umukunzi we witwa Mugabo Fabrice uri kubabona basezeranye kubana akaramata asa na Fabrice nyine bameze kimwe nuko nyine bafite inzobe sinzi niba ari na kamera ariko nyine badusoje kabisa kuko nawe ugira ikirenge mu cya Fabu mugenzi wawe Fabrice hari ukuntu ibyo gupoleza n'iki bayoboka aho uzi ko ari ibyo Fabrice njyewe nzi ni umwe wenyine muri ba Fabrice nk'abarindwi ni unanutse unanutse ariko uyu nguyu reba Fabrice wacu nawe uri hariya urako ibintu mpapa inkuru rero ni uko imeze bakaba basezeranye byemewe n'amategeko ubu n'umugabo n'umugore ikintu kiri kuvugwa rero ko abasitari hari inkuru yari imaze iminsi ivugwa mbese kuki abasitari baterekana abakunzi babo kubera iki baba bashaka kubihisha ubyahinduye isura noneho bari kwerekana abagore na bintu byo kuzana ngo uyu ngo muri iyi minsi it's forever iminsi yose basigaje niwe bazabana yes reka tubifurize bazagire urugo ruhire n'ibindi birori byose bizakurikiraho bizagende neza ariko uziko aba bantu uyu mukobwa nabonye ikiganiro cye ari kuvuga ko amaranye imyaka 11 n'uyu mutima imyaka 11 okay baziranye cyangwa bakundana imyaka 11 ngo bari baziranye
n'umutipe agashaka kubizana ariko nyine umubebe agatagata agasa nk'ubishyira ku ruhande ariko nyine uziranye n'umuntu ukaba ushaka kumujyana mu by'ukundo ariko ukabona yabiciye amazi agufata nka bro kandi we hari ahandi hantu uri gushaka ko bigera ariko ukabona ari kandi ushaka kubihindura isura nshaka kubihindura isura bikagera ahandi hantu ariko nkabona ari kuza twabura nkabona ngo bro nkuko twaburanye bro bari bamaze imyaka 11 ariko mu mwaka ushize mu kwezi kwa cyenda nibwo Fabrice yateye ivi yambika umukobwa impeta amusaba ko babana ubundi babisoje nyine reka tubifurize bazagire urugo ruhire rwiza cyane Jacob inkuru dukomerezaho inkuru dukomerejeho na se turabiherahera n'ukwezi gushize hajya nibwo amavubi nibwo yagiye gukina muri Cameroon niho ndababeshya ariko ubundi ibintu by'umupira wowe turabizi ko ufani yatsinze ako jada fani nibo mufana nyiza cyane kubugihe rero amavubi yarari hariya nibwo twagiye tubona abantu benshi bagiye bashyiraho amafaranga nk'igihembo bavuga ngo nibigenda gutyo njyewe nzatanga ya ndetse haza no kuvukamo kutumvikana neza kuko ntabwo bigeze bayahabwa nk'uko bari babivuze ariko muri iyo minsi twabonye Shadibu abantu umuntu utazi Shadibu sinzi niba akoresha social media niyo waba utayikoresha kumwumva aturiya ni wewe Shadibu ni wewe rero kuri iyo minsi abantu bibazaga ati se wa mama we cyangwa se wa mubyeyi we amafaranga wemereye amavubi uzayakurayo abona rero tips bakunda gushotorana abarabye ati you know what njyewe nza postinga ama news cyangwa se amafoto yanjye agaragaza ubwambure niko twabivuga mu kinyarwanda nishyurwe mbona amafaranga ariko njyewe ibingibi ni mubikora bizaba njyewe mbahereza amafaranga yanyu hanyuma rero ibyo ngibyo niho nari mbihereye kugira ngo wumve njyewe ako nakuyemo kuri ubu ngubu noneho hariho urubuga tutari tuzi ni urubuga rushyashya rwitwa ngo Only Fans umufana gusa wenyine abantu b'abahetazi mugumaho nimba uzi ko uri umufana ntujyaho nimba uri umufana jyaho uzi ko uri umuhetazi wigire ibintu byo gukomentinga ibintu bidafututse bireke uru rubuga ni urubuga rushyirwaho amashusho n'amafoto by'urukozasoni ariko niyo mpamvu barwise Only Fans urukozasoni ibyo jambo rirakomeye reka turaza kwisunga Jeff adufashe kuri sesengura neza urukozasoni noneho uru rubuga ni ukuvuga ngo ushyiraho amashusho cyangwa amafoto y'urukozasoni hanyuma abantu bajyaho kugira ngo bayarebe ushyiraho igiciro ukavuga uti njyewe nshyizeho amafoto yanjye nabunuje kugira ngo umuntu ayarebe ni uko yishyura amadolari 5 wenda ifoto ariko umuntu wari uri inyuma yishe ifoto kiranga ushyira atamubwiye ngo nave urwo rubuga urujyaho kugira ngo urebe amashusho y'umuntu cyangwa amafoto y'umuntu urabanza ukishyura bitewe na price we aba yarasetinze kuri ubu rero Shadibu ni umwe mu byamamare bya hano iwacu byayobotse uru rubuga kuri ubu yashyizeho amashusho cyangwa se amafoto se wayishyuye kuri kuyavuga ubundi urwo rubuga iyo utarafungura iyi foto cyangwa se video iyo ariyo yose urabanza ukishyura ni abafana ubundi nturamfana njyewe wishyura amadolari 50 niyo yashyizeho 50 uyishyure kugira ngo urebe ayo mafoto kugira ngo afunguke ni uko ubanza kwishyura nese aya mafaranga buriya njye impamvu nabihereye hariya navuze ntiwasanga ari ayo kwishyura ari barakusanya kubera ko yari yabivuze ngo
ngo postman news kugira ngo abone abo mubesheye kuri ubu Shadibo rwose nawe ari mu bayobotse urubuga akaba yashyizeho amafoto n'amavideo nyine by'urukoza soni kugira ngo yarebe ijambo ndikumva uri kwivuga ngumva kugira ngo yarebe nuko wishyura amadolari 50 imagine ubwo hafi 50,000 y'amanyarwanda akaba aragiye kugira ngo urebe amafoto ya Shadibo yashyize kuri urwo rubuga none ubwo Jacobini we twatirimo gutegura ibintu abarabibonye ati ye ubu ngubu atangiye gushakisha amafaranga yo kwishyura yo kugira ngo ahembe ba bakinnyi nyine yemereye kuko na mbere hose uru rubuga ntekereza nge ntago narindi busa ariko yarabivuze kintu wavuze rero ntago ngiye cyamva mu mutwe gutyo gusa iyo haje kandi kabinyibutse kubera iki yashyize hose yatubwiye ko azayakura aho azayakura rero naho ngo kandi tuzi neza ko atigeze yishyura ntago arahemba abakinnyi ntago arabaha akagahimbaza umusiki yari yabemereye urumva rero ari mu nzira yo kuyashaka yagiye postinga ibyo yari yabemereye ko ari bubereke yabishyize hariya noneho namwe mumufashe ko ariko ntabwo biba byoroshye ni ukwikwima ibintu bimeze kugera kure ubu yabonye kuri Instagram babirebera ubuntu abantu wenda kapo araza kudushyiraho Jeff aradushyiraho nimero baduhe ubutumwa bugufi kugira ngo tuganire nabo mu minota isigaye mu kanya dusoje inkuru ngo bivuze mbere ariko hari inkuru twashyizeho wowe wabonye bimeze yes tuba dukeneye ibitekerezo byanyu tuba dukeneye comments yanyu ku makuru atandukanye tuba turi kugenda tubagezaho niyo mpamvu bagiye kudushyira nimero hariya ntabwo ariyo guhamagara ariko ntabwo ariyo guhamagara niba ariko nawe ufite breaking news y'aka kaga wowe ufite nka breaking news ati hano ariko itari igihuha itari igihuha yes mu kanya baraje badushyireho nimero aho ngaho kuri WhatsApp mwoherezaho ubutumwa hanyuma mbere yuko dutangira gusoma ubutumwa bwabo reka tubanze dusoreze kuri iyi nkuru dusigaranye twambuke hakurya y'u Rwanda hakurya y'amazi magari duhere kuri uyu mutipe w'umuraperi warayifunguwe yitwa Bobby Shmurda uyu mutipe yamamaye cyane iyi foto muri kubona kuri screen ni mu mwaka w'2016 ubwo yari ari mu rukiko akiri mu byo kuburana n'umunyamategeko we uyu mutipe yamamaye nk'umwe mu bantu batangije injyana ya trap music yes abantu benshi burabazwa ngo Migos ariyo yazanye trap music ni umwe mu nkingi za mwamba zo muri trap kuko njyewe mu kanya turimo kuganira kubwira ukuntu ntabwo nari mbizi nyine ntabwo najyaga mbyumva ibyo bya trap numvaga ntazi ibyo aribyo ariko twiga muri seconda hari umwana wakundaga yirirwa yiyanditseho habwatse ariko what the hell uno muntu wirirwa wiyanditseho ubundi akora iki numvaga wenda ari nk'umuntu hari iyo natekerezaga ko ari nk'uruganda rukora nyine nk'inkweto tuzi Adidas nyine nkumva ni ibintu bitangaje ariko aho nabimenyeye yari yaririmbaga nyine trap music aho yatanye n'aba Migos arakundwa ku rwego rushimishije ariko hari ikintu kijya kintuma ujya gusanga abajama bafite amafaranga akaze cyane sinzi niba ari amafaranga niba ari ubabana na studio kuko kuva muri iyo myaka yose irindwi yari yakatiwe imyaka irindwi azira ibiyobyabwenge no gutunga imbunda ni ukuvuga ngo we ntabwo ari ukubinywa gusa bavuga ko abicuruza ndetse baza no kumufata atunze imbunda yari asigaye afite crew ngo yari yarakoze crew y'abagangsta bacuruza ibiyobyabwenge ari we ubahedinze nyine ari we kapita wawe so biza gutuma rero aza gushakishwa n'inzego zishinzwe umutekano ari muri Amerika mu kumufata baza kukongeraho n'icyaha cy'uko yari atunze imbunda mu buryo butemewe ubwo ibyo byaha byose gituma akatirwa imyaka 7 y'igifungo ku munsi w'ejo rero nibwo yarekuwe
nibwo yarekuwe igifungo cye yari akirangije. Man, yararekuwe atwarwa muri private jet. Oya, wivuga ngo no kurekurwa. Akiri yose ho yarameza. No, no, akiri yo yaranacubuzaga bya ta. Ari muri gereza. Baba arubatse nka sinzi ukuntu ndi bubyite, aba yarubitse, sorry yarubatse nka mapirazi kuburyo niyo yaba atagihari we bigomba gukomeza bigakora bikamwinjiriza. Ariko se buriya umugani hari ikibazo ngiye nyangira kubera iki abantu bacuruza urumogi bagira amafaranga menshi cyangwa nuko biterwa n'iki sha biriya bintu rero nuko rutemewe nuko rugura menshi nirwo rugura nyine ntago nasobanukirwa ibintu utasobanukirwa icya mbere cyo ni ibintu biba bitemewe ahantu hose ntago biba byemewe ariko ukabona abatipe bacuruza abantu bafite hano wasanga byemewe byajya bigura byemewe byajya tuzabaza nka fandi tumubaza impamvu abantu benshi babonamo amafaranga menshi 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 ari nacyo gituma abantu bumva ko nyine ariho amafaranga ari bakabikora bije bavuga ati njyewe nshaka amafaranga hanyuma igihe yarafunze n'ubundi yarakomeje arakora brandi ze zarakomeje ziracuruza ku munsi w'ejo byari nk'ibirori ku bakunzi be ngira ngo ntabwo bamwibagiwe ntabwo n'ubundi yarakoraga n'ubundi yarakoraga hari ikintu nabonye mu minsi yashize ubwo bavugaga ko bushari yarafunze ako nawe nabonaga social media nawe zirimo gukora nkavuga wow hari ukuntu buriya ashobora kuba yarahaye n'umuntu aga password na cyane ko z'abahanzi ubundi harya na cyane ko buriya ashobora kuba atari nawe uyikoresha ariko ibikorwa byo ntibizime nibwo yaba adahari ariko we agakomeza akaba hari hanyuma umuntu ahari uhari we nta kibazo yagize agutwe n'ikigurisha social media nicyo nicyo kibazo niyo mpamvu mpita nkubwira ngo hari igihe hari abahanzi nyine baza bagahitinga ariko bagahitinga ari nka paraxida wenda ukabona umuntu araje arahitinze arakubise aratwitse ya posting akantu ebana kajya karibu nk'ibihumbi bitanu ku munsi ariko ukabona ntabwo ari gutwika nk'uko bikwiye nyine izo social media ntabwo ari kubyaza umusaruro nk'uko bikwiye ntabwo ari kuyikoresha uko bigomba ahubwo we ari aho nyine turi kumva yaramamaye yaratwitse yagezeyo kandi n'abagezeyo bari gukora cyane ahubwo hanyuma nibutse abantu rwose bari guhamagara ntabwo turi bufate telefone ahubwo mwohereze ubutumwa bugufi ndi kubona hari abatangiye kohereza ubutumwa bugufi mbere yuko ariko tubisoma reka tuve kuri Bobby Shmurda urabona hariya ni mu nzu ye ahantu bari bari kumwe n'abatipe benshi bari baje kumwakira abonyemo bakuyeho uvuga ngo yari sho mbese abantu ejo yari yatwitse kabisa uvuga ngo ikintu nemera ni sho nayo igomba gucuruzwa none se ibi byose arabishyira ku ma YouTube byinjiza amafaranga nibyo ejo nari ndi kuvuga ni kuvuga ati abahanzi bacu usanga kuri YouTube bashyiraho indirimbo gusa nta muhanzi ushobora kubona wakoze wenda wagiye nk'ahantu muri interview ngaba afite umuvideographer agenda amufata mpaka n'iyo interview yose ku buryo nawe abona content yo kujya gushyira kuri YouTube ntabwo bibo ahubwo ukabona umuhanzi ngaje kuronshinga indirimbo n'abatarahageze nabo urabona ko byari ibintu bishimishije byari byiza ku bakunzi b'uyu mutipe n'abakunzi ba music mu buryo bwa rusange ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hanyuma mbere yo gutangira gusoma ubutumwa bw'abantu reka dusoreze kuri iyi nkuru nayo niyo muri Amerika bamwita Cardi B ariko soje inshuti yanjye yitwa Farida Zubeda avuga amagambo ngo nka Cardi B aramwemera ubundi aba yumva ni nyine yanakwitwa Cardi B kuri ubu rero ikintu kiri kuvugwa kuri Cardi B uyu mukobwa ni umuntu w'umubyeyi umugore wa Offset yanjye nk'igikonje nk'ubwo ngo umukobwa kuri ubu Cardi B yahishuye buriya hari ibintu abantu benshi batari bazi
ngo yagiye akora ama plastic surgery menshi ku mubiri we. Menshi ugeranyije n'imiterere kuko ubundi Cardi B ukuntu yaje ahangana na Nicki Minaj. Ariko abantu benshi bakundaga Nicki Minaj. Kubera ukuntu agaragara hanyuma hazamo n'impano yo kurapa nyine ya rapping mu ndirimbo akwiye tubona neza birafitinze amabereye amabuno y'ukuntu nyine abahagaze igakurura abafana kandi bati noneho ngiyewe ndakurenze nyine ndakurenze mu kurapa niyo mpamvu n'ibindi byose ngiye gushaka ukuntu ibyo abafana kandi yabigezeho nagiye natangiye mbona ukuntu bajyaga banashwana bakanahurira n'ahantu bakarwana ukabona n'amabara yakundaga nayo none yasaze none ari yakuna tingiye kundi biba screw yiye Cardi B yashize hanze impamvu yagiye akora ama plastic surgery agiye atandukanye ku mubiri we. Plastic surgery ni kuri ya ushobora kubona wenda ku mubiri wawe wenda ukumva ushaka kongeresha amabere ukajya ku baganga bakabaga yufite bakagira ibindi bakongeraho kugira ngo nyine ibere ribe kuri shaka. Rero Cardi B nawe yagiye akoresha plastic surgery kibuno ha kuchi no chanangaje Cardi B ndamukurikirana kenshi n'amalive akenshi mbanya kurikira aho mu minsi ishize yagaragaje rero adafite make up cyangwa se ibirungo byo mu maso ukuntu ameze kuriya muhuye wamucaho ntabwo wamenya ko wamucaho neza ukitambukira ukigenda kwako yahise nyine yavuga ati namaze niba nerekanye uko omba meze ntafite make up tube tujye tuba proud ariko muri iyi minsi noneho amaze iminsi atisiga ibirungo byinshi ko n'ubundi azi ko twabibonye hari niba tumukunda turamukunda niwe mwangana ari nari bikuru yagiye yavuze ati yewe impamvu nagiye nkoresha ama plastic surgery cyangwa kwihindura ibice bimwe na bimwe by'umubiri ntabwo nishimiraga uburyo nari nteye mbere abantu mwe ibintu biragora ntabwo yishimiraga ntabwo yanyurwaga ubudabiza abantu n'abantu badukurikiye buriya harimo abantu batishimira uko bameze kubera iki nagiye mushima Imana uko yabaremye gusa nanone n'ubushake bwiwe njyewe niko mba mbyumva nubwo mu Rwanda nyine ibyo bitemewe byo kwiyongeresha amabuno n'amabere byemewe abantu nigeze kumva ngo bongeresha ikintu Kicukiro muri Kicukiro ngo bongerera ngo abakobwa hafi yo kwa Tongo niho babikorera bongera abakobwa n'abagore ibibondo ariko byaje kurangira nyine inzego zibishinzwe zibakurikiranye ndatekereza ko byahagaze burundu. So iyo niyo nkuru twari dusorejeho show busy trends z'uyu munsi hanyuma Jacobi watunyuriramo mu butumwa bugufi abantu batwoherereje okay. Eka tugende ati salama turabemera cyane ni Sangwa Eric Rwamagana WhatsApp abantu bari Rwamagana mwese yabasuhuje cyane ati mwaramutse neza Shadibu nashaka kandi kabisa ayatange kandi mwubahwe cyane namwe mwubahwe ati ndabakunda cyane pe ariko umukobwa arakabije cyane pe ni devoto umukobwa ninde ni njyewe ko ari njye mukobwa wabuze cyangwa ni Shadibu ati ewana turabakunda cyane mwatubwiye amakuru ya Jay ni kwizera Jay uhe Jay Body Jay Z Jay Polar ariko buriya amakuru mfite aheruka nuko ari mu munyenga w'urukundo bubira tsibyo bi tuzayababwira tuvuye imuzi ni muzika ati Helani Ines hano Kacyiru Jacobine mu tubyohereza kabisa Shadibu aratwemeje wow nanjye kuvuga reka mbere ati ni Janvier Kicukiro uziko mu ndangaje ntibagirwa ko ntese bigashirira yo ariko reka mbwire natwitse tumuma amakuru ya Melody Bruce Melody ameze neza nabonye kuri social media ngo afitanye ikintu ngo gishyashya n'umuntu umwe tuzagarukaho mu minsi ati showbiz trends ngiye kwikunda kubera umukobwa ndamukunze kabisa ndabona asa na Tiwa Savage karabaye ati hello Jacobin and Eva kabisa turabakurikiye ni Omi from Muhanga muzadushakire amakuru ya Umutare Gabi na Kitoko Umutare Gabi w'umusitari uriya ku wa mbere si tuzabirebaho
ati mwiriwe neza ni Noheli ndi hano inyacyondo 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 imata dukunda showbiz trains kuri BTN. Wow, thank you so much. Ati bonjour iva umva abantu nka Shadibu biyamamaza bakoresheje ubwambure abana babo bakura bazi ko amafaranga bayakorera bambaye ubusa. Nabyo ni ikibazo rata. Ati mana yanjye n'umuntu yanditse ibintu bifatanye kandi mfite nyine ikibazo cy'amaso. Ati ni Peter Nyagatare mwatubwiye amakuru ya Jay Rwanda na Medi. Eh, Jay Rwanda meruka tera ivi nawe asigaye muri Amerika. Meruka atera ivi ariko ntabwo turamenya igihe ubukwe buzabera. Ayo makuru ubwo naho ubutaha undi ati yanditse akajambo kamwe ati ndabakunda ariko keza, we love you too. Urakoze cyane. Hanyuma reka tujye no kuri WhatsApp. WhatsApp abantu banditseho ndabona ari aboherezaga amavideo. Yes, muri talent wabibutsa ukuntu bikorwa. Nimba ufite impano iyo ari yo yose ufite, ifata akavideo k'umunota umwe katari munsi y'amasegonda 50 kandi katarengeje amasegonda 60, ubundi ukohereze kuri iyo WhatsApp number uri kubona aho hasi kuri WhatsApp irahita itugeraho, ubundi ejo muri amamara show time tube turi kumwe. Ariko hari abantu bari kohereza amavideo ukabona video ntigaragara, yayifatiye ahantu mu mwijima, kindi ari kuvuga gahoro. Gerageze mbijye ahantu hagaragara hari urumuri ruhagije kandi unavuge cyane kugira ngo ibyo uvuga bizajye byumvikana, nyine impano yawe izajye igaragara fresh cyane. Hanyuma mbizera ubutumwa bwa rugo abantu ari guhamagara bo reka turabirengagiza kuko ntabwo tuba twababwiye ko bitemewe. Hanyuma Jacob Bishop Busy Trends ndumva twashyiraho akadomo hano kuri uyu munsi. Ubwo tuzasubira ku munsi wo kuwa mbere buriya nibishoboka nabwo uzabuhabaye. Yes, uwiteka nabyemera, azabyemera. Haleluya. Hanyuma dushimiye abantu mwese twabanye muri uno mwanya badukurikiye ari ubwa mbere, mukomeze murebe abatari baherutse nabo mubabwire ati noneho arahiye koko kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu guhera ku isaha ya saa tanu. Isaha y'isaa tanu ibintu biba bicicikana. Niba ushaka kumenya amakuru y'umuhanzi ntekereza ko bajya nk'uko banditse muri comments and then next time tukagira ahantu ho kuvuga ngo amakuru mwatubajije ameze gutyo, uyu muntu ahagaze gutya mu muziki cyangwa se mu buzima bwe busanzwe. Uwa mbere tuzaheraho bamaze iminsi bambaza cyane n'uwitwa Kitoko. Kitoko bamaze iminsi bambaza ariko ku wa mbere nzabaha amakuru ya Kitoko. Hanyuma reka dushimire n'abadufashije kuri tekinike, dushimire Jeff, dushimire na Irene. Irene muri iyi minsi afite n'agasino ka perezida. Afite agasino ka perezida buriya mu minsi iri imbere rero ntabwo biri buze koro. Reka tubishimire cyane bari badufashije kuri tekinike. Dushimire namwe mwese mwadukurikiye Show Busy Trends. Nakagaruka naho ku munsi wa mbere, ukomeze kugira weekend nziza.